Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energy. Mwaramutse neza mwese mukomeje guhita mukumvenage radio radio cyitegererezo radio mu kumvira ku mirongo ya FM yitandukanye kuri 88.8 FM kuri 90.3 ndetse no ku 107.3 ushaka kandi kuri mukutwumvira kuri wesh@energy.rw n'izindi platform zoshobora kudukurikira no habaho no ku mbuga nkoranyambaga ushaka kuba utarimo kutwumva ariko ukavuga uti reka ndebe kuri Facebook barimo kuvuga kuki reka nyure kuri Twitter yacu hariho iki hagezweho iki n'iki gishyashya izo ni imbuga nkoranyambaga uboneraho amakuru mashya kandi agezweho yizewe nyarukiraho ukore utangire kudukurikirana kubera ko niho honyine uzakura amakuru mashya kandi yizewe twinjiye mu mwanya w'ikiganiro Café Energy ikiganiro cyakira ku mateka abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa byabo kugira ngo bidufashe guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu bwacu njye urimo kumva kuri mikoro nitwe nkindi Patrick nawe nguhaye ikaze kubera ko iki kiganiro nubwo tugifata nk'aho turimo kucyumva kugira ngo kibashe kudukangura ubwonko n'ubwenge gitwongerere imbaduko ariko ni ikiganiro dutekereza kuguma kumva inshuro nyinshi kugira ngo turusheho guhozaho nguhaye ikaze rero muri ubu buzima bitewe nuko wavutse cyangwa se aho wavukiwe ndetse n'ubuzima wanyuzemo birashoboka ko wagera igitekerezo ku bintu runaka kushobora kugira igitekerezo ku bintu runaka kandi rimwe na rimwe bikawenda byaba byiza cyangwa se bibi hari igihe tujye twumva abantu biyahuye tukumva abantu ngo umuntu yihoreye kuri mugenzi we twumva ngo umugabo yafashe umugore wamuca inyuma aramutema twumva ngo umugore yafashe umugabo wamuca inyuma bigenda gutya ndagukubwira nyamuneka iyi si tubamo ni si itunyuza mu bintu tugomba kwitega ku byakagombye kuba ari protocole urundo iyo ari protocole cyangwa se urabona amategeko y'umuhanda uvuga uti ngeze ku cyapa cya 80 uwe ndagenda kuri 80 ndabona kamera ishobora kuba iri imbere kangabanye mbese ukurikiza amategeko y'umuhanda kugira ngo ugire aho ujye amahoro ariko muri iyi suzuma itunyuza mu cyangwa suzuma tunyuramo muri iyi si byo ntago ruko nguko bigenda hari igihe ushobora kuba wari wizeye ko umuntu muzagumana muzabana iteka ryose bikarangira agusize akagenda ushobora kuba wizeye ko umuntu azagufasha kugera ku kintu runaka bikarangira kwihoreye hari igihe mu rukundo ubabazwa cyane n'uwo wakundaga akaba yaguca inyuma cyangwa se ntiyubahiriza isezerano mwagiranye nanone ugasanga umuvandimwe wawe cyangwa se inshuti yawe magara ishobora kukubera ikintu wakwita urucantege kakwereka ko wowe uri nko kurorongotana mu bitekerezo byawe ikakubona mu rwamenyo mbese inshuti yawe wari wizeye wa muntu wari wizeye umuvandimwe rwumvaga yagutabara akagutererana ku munota wa nyuma mu kazu aho ukora kwishuraho wiga ku isoko aho ucururiza hahandi hose usabwa gukura icyizere cy'ubuzima bwawe urumva uzagenda uhahurira n'abagutega iminsi uzagenda uhahurira n'abagutega imitego uzagenda uhahurira n'abagushotora uzahurira n'abakunyega ndetse uzahurira na byinshi rwose kubera ko iyi si ntago itunyuza muri protocole nzima icyakora ntago twakwibagirwa ko dusabwa guterwa imbaraga n'ingorane zitandukanye tugenda duhura nazo wa muntu waguhemukiye kwa kundi yaguhemukiye cyangwa se bya bindi wari witeze utabonye ntabwo ukwiriye gucibwa intege nabyo ahubwo ugomba guterwa imbaraga n'izo ngorane urimo kugenda uhura nazo kuko byadufasha kwiyubaka ndetse no gukomera muri twebwe ugomba gukura isomo rikomeye mu bikubaho nimba warashoye amafaranga ugahomba ntabwo ari umwanya wo gucika intege burundu kura imbaraga terwa imbaraga cyangwa se wongere ugira akanyabugabo wongere wisuganye biturutse kuko warabonye ko wahombye buryo iyo wahombye uhita uvuga buryo igihombo kibaho wana utangira kubyemera noneho ugahindura ingamba z'uburyo ugomba kwitwara
iki ntago ari giye cyo kugira ngo ubone amafaranga cyangwa se ugere kucyo wifuza utangire kugera kucyo wifuza gatangire gukoza himitwe y'intoki hanyuma muri rubyiruko rw'iyo minsi bavuga ngo nokwigarika ngo utangire kwigarika yumva ko wagezeyo kubera ko hari byinshi utarahura nabyo kandi ukeneye guhura nabyo kugira ngo urusheho gukomera rero ni igihe gikeneye kugira ngo tube twakwikura mu kuba imbata y'ibibazo tube twarenga imibereho itari myiza twagize mu gihe cyahise tube twagaruka kongera kugirira icyizere abatubabaje cyangwa se baduhemukiye tube twakongera kwishakamo imbaraga zo kongera gushora amafaranga ahantu byakagombye kuba ubushize twarahombye mbese ni igihe gikeneye kugira ngo tube twareka tureke kuba imbata y'ibibazo twanyuzemo ubushize ahubwo duhamye icyerekezo ku mirimo yacu uyu munsi turaza kwifashisha ubuzima n'amateka by'umugabo witwa Tyler Perry uyu ni umugabo n'umukinnyi wa filime ukomeye muri Hollywood akaba umunyarwenya filime zikunda kuba zisekeje ni umunyamakuru ukomeye cyane wagiye akora ibiganiro bitandukanye ku mateleviziyo bigakundwa na benshi uyu mugabo hagati y'umwaka w'1989 ubwo yari afite imyaka 20 gusa y'amavuko kubijyanye n'akantu kitwa gafaranga nta kintu yari afite ubusa birashoboka ko nawe ku myaka ufite n'imburi urubyiruko ureba kuri konti yawe ugasanga nta kintu kiriho rimwe nawe ugasanga nta na konti ufite mu mwaka wa 2021 ubwo yaramaze kuzuza imyaka 51 bivuze ko yaraciye imyaka 31 yaramaze ko afite amafaranga agera kuri miliyari 1,400,000,000 z'amadolari ya Amerika nk'uko bitangazwa na Forbes magazine Tyler Perry yavutse mu mwaka w'1963 n'umuhungu wa Willie Maxim Perry ndetse na Emmett Perry sa afite barumuna be batatu Perry rero yigeze kuvuga ko igisubizo cya se ku bintu byose akiri umwana baramwati iso cyangwa se papa wawe byagendaga bite mu rugo byabimeze batati buri kintu cyose cya igisubizo yaguhaga ku kibazo cyacyo cyose byari inkoni twarakubitwaga koko kuri ibyo ngibyo byo kuba yarakubiswe ko nta mwana utarakubiswe rwose mu myaka ye 20 navuze haruguru ya imyaka navuze haruguru 20 mbere uko agiye imyaka 20 yarabayeho mu buzima bubi bwa buzima bwo kubaho nta ufiteho kwikinga kubera kuba wiberaga mu modoka uretse nibyo kandi yahuye n'ihohoterwa rikomeye akiri umwana muto akarekurirwa na papa w'umubyara aho yamukubitaga mu buryo burenze ihaniro kugeza ubwo umwana yifuje ko umubyeyi atamubera papa we byamiri noza nkubwira umuntu wari wizeye ko ari we wagufasha wagutabara wakurwanaho ubikarangira ari wugutengushye yagerageje kwiyahura kenshi kubera ko ubwo buzima bwo guhora kubitwa hatotezwa byatumaga nyine yumva yagerageje kwiyahura inshuro zirenze imwe kubera ubwo buzima ariko kandi si ibyo byo nyine ko yagerageje yaretse n'amashuri yisumbuye yavuye mu ishuri nubwo amaherezo yaje kurangira ayasubiyemo ndetse akaza no gutsinda ikizamini kirangiza amashuri yisumbuye kimwemerera kujya muri kaminuza ariko ngo byamusabye kubanza kwakira ko nta wundi wo kumurwanira uretse ubwe Perini ntabwo yashoboye kurangiza amashuri yisumbuye afite imyaka 20 yakundaga kureba ibiganiro byo kuri televiziyo ikiganiro gikorwa n'uwitwa Oprah Winfrey hanyuma ngo umunsi umwe aza kumva uyu Oprah avuga ko kwandika ibyakubayeho bishobora kuba ikintu cyiza wabyaza umusaruro akimara kumva iyi nkuru yatangiye kwandika inkuru y'ubuzima bwe uko yabayeho kuva mu buto ibintu byaje kurangira ibaye ikinamico ya mbere ahita anayita izina yitwa ngo nziko nahindutse icyo gihe Perry byamusabye gukora imirimo myinshi idasanzwe kugira ngo akusanye amafaranga yo kuyitegura gutegura iyi nkuru kugira ngo abantu batangire kuba bayikina yavuyemo filime cyangwa se ikinamico kubera ko nta bushobozi yari afite bwo gushaka abakinnyi nyine bari bumfashe kuyikina byaje kurangira ikinamico ari we rukumbu yikiniye mu ayikinamo wenyine byari bigoye kandi bitangaje gufata inkuru y'ikinamico ukayikinira wowe wenyine uri wenyine kubera ko nta wundi wakwemera kugukinira cyangwa se kugufasha utaramuhemba yagerageje gushaka kwerekana ibyo yakoze gusa ntiyigeze yitabwaho ahubwo byarangiye asigaye iheruheru kubera ko n'utwe yari yarakusanyije twarashiye aho ngaho asigara nta n'urwara rwo kwishima
ariko ntiyacitse intege ahubwo yashatse uburyo ikinamico yawe byaza umusaruro ayishyira ku isoko maze abasomye iyo nkuru abagenda bayisoma neza kundi uvuga utari kagakuru ko nkomeza kugenda nkumva hirya no hino habaye iki abayisomye neza rero bagenda bamuhesha amahirwe kugurisha mu bitaramo by'iminsi y'ubunani iminsi mikuru bamute oh hari ahantu hari aga festival uzazana filime yawe cyangwa se ikinamico yawe tuwemere kwicuruza hariya kigengo byatumye agenda agaragaza impano ye bituma zo kugaragara ku rubyiniro mu 1999 peri ubwo yakinaga ikinamico yitwa Adaptation of Woman gihe ngo yatangiye kwinjiza noneho amafaranga nyuma y'iki gihe yatangiye kumenyekana yatangiye kujyinjiza amafaranga agera kuri miliyoni agera kuri amadolari miliyoni 5 z'amadolari nibura mu mezi 5 mbese yarakunzwe ku buryo nibura mu mezi 5 yabaga afitinjije miliyoni 5 Peri yamenyekanye ku izina rya Madea akoresheje akina filime cyangwa akina ikinamico yitwaga I can do bad or myself yasohotse mu 2000 mu mwaka w'2000 akaba yarayikinyemo ayikinamo imeze nka theatre nk'ikinamico hanyuma 2009 rero nubwo iyi filme iyi theatre yaje guhindukamo filme mu buryo bwuzuye yakomeje kugenda atera imbere kuvuga ngo ubwo rwose zina rye rigenda rimenyekana hirya no hino yakina amafilime menshi cyane yaba filime ze bwite n'izindi yagiye atumirwamo n'abagenzi be bakamutuma bakamuhama akazi mu mwaka 2005 Forbes magazine yatangaje ko uyu mugabo atangiye yabashije kugurisha miliyoni zigera ku 100 z'amadolari mu matike abasha kugurisha icyo bita copyright cyangwa se uburenganzira ku bw'ibihangano byo kugira ngo bicuruzwe mu mafoto cyangwa se mu mashusho agurisha uburenganzira bugera kuri miliyoni 30 z'amadolari kandi nibura ngo mu bitaramo 300 yakoraga buri mwaka byitabirwaga n'abantu nibura bagera ku 35,000 buri cyumweru birumvikana ko yatangiye kubonamo amafaranga muri 2015 rero yubatse studio yo gutunganyirizamo filime ku buso bwa hegitari zisaga 134 aho itwa Atlanta muri Georgia abita binafashituma uwo mugi uhinduka ahantu ho kujya gutunganyiriza amafilime abandi twa tumenyereye kujya za Hollywood rero twumva ko filime yose isohotse utagiye Hollywood bitakunda ariko yubatse studio yo gutunganyizamo za filime ku buso bunini cyane uyu munsi rero wowe urimo kunyumva ukaba ufite ibikomere iyo ubyibutse koko wumva ko ubuzima bwawe ubuzima wahuye nabwo nibyo bikomere bikuzuyemo bikubuza amahwemo iyo ubyibutse cyane cyane ukibuka ibya bikomere watewe n'abandi bitewe n'icyo bagukoreye ushobora gutangira gutekereza ibya bintu ntago bizashoboka ubuzima ntago ari ubwanjye wabivamo nkabiharira abandi watewe ibikomere na papa wanze kukurihira ishuri kandi afite ubushobozi byashobokaga ufite ibikomere watewe n'urushako rwawe ufite ibikomere watewe n'inshuti zawe magara abo mwigana abo mukorana abavandimwe n'ibindi icyo nakubwira rero ni ugutangira gutekereza niki nakugira kuri Taylor Perry uyu mugabo twavuzeho haruguru ubuzima bugoye yanyuzemo ariko bikaza kurangira abashije kwiteza imbere akaba ageze mu batunze za miliyari z'amadolari burya rwose ntabwo ari urugendo rworohera buri wese kugera aho yumva yababariye wamugiriye nabi wese ntabwo ari urugendo rworohera buri wese kugera aho yumva yakwirengagiza ibyamubayeho cyane cyane kubyamukomerekeje ku rwego kubyamukomerekeje mu mutima ntabwo mvuga ku kuguru ntabwo mvuga ku kaboko cyangwa mu mugongo uvuga icyantu cyagukomerekeje mu mutima icyo nakubwira cyo nuko nibyo rwose birashoboka ko muri we wakumva uboshywe kuvuga icyakubayeho wenda uri umwana mutoya umuntu wizeraga yagufashe ku ngufu wenda uri umwana mutoya umuntu wizeraga yaraguhemukiye wenda urimo kwinjira idini runaka usengeramo wabonaga ari idini irimo abantu bo kwizerwa cyangwa se wo wagirira icyizere ari kumwe muri we yaraguhemukiye kandi aguhemukira mu buryo ubona rwose bisa nk'iyo bigukomerekeje
igihe cyiza cyo kurenga ukabohoka muri wowe. Ahanga hari somo rikomeye riganisha ku buryo wowe ubwawe wowe wahemukiwe ukeneye kwiha amahoro muri wowe. Nubwo utakwegera waguye mu kingo ubimubwire ngo ndakubabariye kugira ngo wibohore cyangwa se wumve ko utanze imbabazi, ariko birakwiriye ko muri wowe wicara ugatekereza ukijya mu cyumba cyawe ku buriri bwawe cyangwa se ahandi hantu wumva utuje ugafungura idirishya ukumva akayaga ukashyiramo akazi kiko katuje. Ibyo wakora byose warangiza ukavuga uti wa muntu ndamubabariye mu mutima wanjye. Si ngombwa kaza kugusaba imbabazi, si ngombwa kaza kugupfukama imbere, si ngombwa kubaho wumva ngo kana kubwo twahuriye muri ibi ngibi ntibigende neza, agomba kubanza nanjye nkamwumvisha kugira ngo nawe ubwawe ubuhoke wumve ko ugomba gukora ibindi bikuri imbere byanga byakunda. Bwira umutima wawe kana kanda mubabariye wowe ubwawe wibohore wiha umutuzo wiha amahoro, bizagufasha kwiyubaka, bizagufasha kubaho wumva ko nta kintu na kimwe kikubangamiye. Wa muntu waguhemukiye uzaba ntabwo uzongera kumutekerezaho. Buriya kufata umwanya utekereza ku muntu waguhemukiye ushaka kuzihorera ushaka kubanza kumwumvisha ni kutakaza umwanya wo kugira ibyo ukora. Naho muhuriye nimba muhuriye mu modoka ukagenda warakaye kandi warugiye muri business bikarangira urimo kubwira abakiriya nabi kubera ko umuturanyi wawe mwagiranye ikibazo, uraho urakaye urava mu rugo urakaye kubera ko ushaka guca ku muturanyi wawe wafunze isura ngo agutinye. Bigende bite? Bikarangira urimo kubwira abakwegera nabi gutera imbere bikagora. Fata umwanya wicare mu cyumba cyawe ahantu hahereye ahantu mbese wumva utuje nurangiza ubwira umutima wawe uti kanaka ndamubabariye. Uyu mugabo mpamvu mbivuze gutya, uyu mugabo witwa Taylor Perry twavuzeho yavuze ko atigeze agira inzika idashira ituruka ku bubabare yabonye akiri mutoya bitewe na papa we. Benshi muri twe ntidushoboye kubyikuramo burundu ibyatubayeho kuko bihora bitugarukamo kandi rwose kugeza igihe runaka bizakomeza kukugarukamo. Ariko uyu mugabo Taylor Perry we hari igihe byageze yiyumvamo kubabarira papa we ngo byatumye yumva ari nk'impano y'ibyishimo abonye yarafunguye, ngo byatumye ameze kwa kundi ufungura kado cyangwa se impano bakuzaniye uyu urimo kuyifungura amatsiko menshi uyifitiye, ngo muri we mu mutima we yumvise ameze nk'aho afunguye kado y'ibyishimo yarafitiwe iwe imbere mu mutima we. Nawe urimo kunyumva aka kanya rero, aka kanya rwose ndagira ngo wongere utekereze ku kwirengagiza ndetse no kubabarira, ureke gukomeza kwemera kuba imbata y'amateka y'ibyakubayeho kuko bishobora kuzatuma udatera imbere. Iga gusiba no kubabarira kuko ari bwo buryo buzaguha amahoro ugatangira gutekereza uburyo bwo kwiyubaka no kwiteza imbere. Ibintu byitwa kwiheba bigacira ndetse kumva ko ari wowe wenyine wakuriye mu buzima bubi cyane ukumva ko nta mahirwe uteze kugira mu buzima bwawe, ibyo nabyo bikakuvamo bigashira burundu. Byakugora guha umukiriya wawe serivisi nziza mu gihe ubizi neza ko wavuye mu rugo utameze neza kubera ko umugabo wawe cyangwa se umugore wawe yagutesheje umutwe. Ariko niwihamaho rwose ati nibyo byarabaye yanciye inyuma naramubabariye byararangiye nta kindi nabikoraho, reka nige gukorera amafaranga, reka nige kubaka ubuzima bwanjye bw'ahazaza, reka nige gukomera muri njyewe, reka nigane Taylor Perry ukubwira ngo igisubizo cya buri kibazo nahuraga nacyo mu buzima bwanjye nkiri umwana mutoya ahantu hose nabaga nahuriye na papa narakubitwaga nta kindi. Wariye hoye fata inkoni, wagiye ku ishuri hoye fata inkoni, ibintu byose byari fata inkoni byari fata inkoni. Ubwo buzima bwo gutotezwa no gukura muri ubwo buryo byatumye uyu Taylor Perry yumva ko yakuze nabi, ariko kwibohora muri wakababarira papa we utarigeze amucira bugufi ngo amusabe imbabazi bishobora kutubera urugero rwiza. Nibyo umuvandimwe wawe niwe muntu wari witeguye ko yakubera byose yakubera hose yahaba ku bwawe ariko yagutengushye. Nibyo mwashakanye wari witeze ko azakubera umwizerwa yagutengushye cyangwa se yaragutengushye. Nibyo umuhungu cyangwa umukobwa mukundana wamwizeraga ariko harukuntu byagenze yaragutengushye yarakubabaje. Iga kubabarira bitabaye ngombwa ko wa muntu aza kugusaba imbabazi. Genda wicare mu cyumba cyawe rwose ufungure akadirishya wumva akayaga ushyiremo akaziki nurangiza ubwira umutima wawe uti kanaka ndamubabariye. Nitwa Nkindi Patrick, ikiganiro ni Cafe Energy Radio ni Energy Radio. Reka mbifuriza kugira umunsi mwiza muhahe muronke Cafe Energy ni ku munsi w'ejo. Bye. Ah.
Cafe Energy. Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byawe.